njendaashaje kiyonitwavukmwe cyarapfuyecyanwakigend ndashaje imyaka ninkinkorora ntao wayihisha na wayihisha ndabona arimo kuibona amurusha ninauwavuze ngo yaramubonye maeehyaramubonyearavugang uyu mukobwa hari umusaza ukina filime yarebye umukobwa sinzi niba ako gaseri warakabonye aramubona aravuga ati ati ririya shyamba ndaregure eshatu ntibyaze bikunze ngo bamuririka nawe yaramurebye aravuga ati ni etaje ndayishyiraho tu ati ubwiza busa gutya ni nashaka ayijyane amadele ngo arahitsinde amadele nawe uko mubona uko niba atariyeyo yayi wa mugani wa brenda ntayiguha nanjye ni ucu wishu rihive ntisanze nkunda umuntu ntamenye si saka kabisa gukunda umuntu utamenye nikosa nakomeye cyane kuri jewu umuntu utamenye nko gukunda wenda nitwa mucyo urumva kazasanga yitwa sasanga yitwa n'izina ritarishe nta nange ni guricyo mbabyumvu ariko hari abantu babikunda yanarikubwira ku bavuga ati ntiwakeze niba urambye niko mbana umva kabusindirimbo ivuga katefishi nisanze nkunda nk'uko amafaranga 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 n'igihe ko yoheje kuri inzu ya mtn hari umuntu usanze ku muhanda ndamubwiye akoheza amafaranga ubwo nakugeraho nyine ni ibye ni catfish ni katefishi ariko hari abantu ubona ubwiza bafite mba bari uruhere hasi ku kirengeke ukabona n'ubundi ni katefishi gusa hari umuntu ureba avuga ati ni we abaho ni igihuwa ni katefishi koko bitewe n'ubwiza bwe kankuremo iki gikweto umva ahubwo tutaravuga ibyo uyu muri iki gihe usigaye ubona ukatuvuga iti ni ayi nyine urumva ayi ifasha abantu gukora amakati fishi ari deveropu yego ukabona nyine reka umuntu uri mwiza bya hatari kandi akavuga andi yu bi reka ibyo ntabwo wibonye kuri tiki ukanamubaza akagusubiza akanagusubiza akanavuga mu ijwi rya buri wa muntu watekerezaga cyane kati fishi kandi ubundi ahangaha cyakora wari wari isanzwe warakunze nk’uyu nk'uyutamuzi nibwo bavuga ngo si ikoze ariko atari nk'uyu haba hari ikoze ni ukuntu abarimo aratubana siriyase nge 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 ubu nabarimo aratubana siriyasi yambaye inkweto nziza burayi inkweto ni iy'igiciro arya nta mazina ziba zifite ba nta mazina ziba zifite iyo ni nka shaneli dore ko atwibwirira iyihe rata ntabwo ubizi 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 tushobora nko kukwishyurira kaminuza mpagutangire kugeza uyirangije ayigapana pita izi ngizi ziba ari piwa dayamonzimana uyu mukobwa se uri kubona yakwambara ibintu biri aho gusa ariko mukora imyitozo yo kugendera muri izi nkweto turabivukana hari ibintu nyine byinshi mutazi bahise bamwerekana amani muri ankemesha aye nisanzwe ngorana n'umuntu ntazi amade uzahindura izina ntago amadele kikubere ni iry'akazi ni iry'akazi uyangiye umuntu amadele cyane ukunda amadele cyane narongowe urayizi wa siwe uyiziye abatse amadele ya sini yawe ugenda uri kuvuga kaya kantu njye nica nkagasubiramo ubwo ngwagenda avuga ngo yarongowe agahamagara akanitse yose itoo iyo mbuga bakisesha hahahaha icyakora kariya kaboro kaba kari ku mutima made de ubu ari ukwandika umuntu akaba ati itoo si byo uraza itoo ni wowe watinda ku bwundu cyakora uzi kwakitinga amande ni nk'ihe sini nshobora kwakitinga kubera ko ingihe sini zose ntibimeze kubona iyo sini rwose ibikubereye umuntu uri gukina aba akubereye ni nk'ihe sini ushobora kuvuga ati ntabwo nshobora gukina uyu muntu mu buzima bwange ntabwo ushobora gukina nambaye ubusa nambaye ubusa nyine buri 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 kubyumva butari buri buri nta wenda wambaye nk'amasogisi na ga mu ntoki n'ingofero nabyo ni ubusa turumva byaba ari buri buri amasogisi ntago ari imyenda amasogisi ntago ari imyenda ni ekisitara oke ntacyo basi wambaye bula ntago nakina nambaye ubusa nyine hari ibice b'uburyo bw'ikibazo cyane urumva ukuntu kivuga icyo wita ubusa ni iki ni igihe uva nicyo nashaka kubwira ntabwo nakina nambaye ubusa niyo nakina sinakina hari nyine hari izo ntakina ntabwo nakina porono porono ziba zimeze guti izo byanze umva wazivuga ariko nkumva ntaziganirize wazanze utazizi iyo ugira mbonyegerejeweeeeh ntabwo bazivuga neza nyine ntabwo nazikina eeee aho kurazizi ndazumva bazivuga bakavuga ngo ikizu mbwoko nyine ari firime uburyo bazivugamo bombi ko ari ibintu bitashimishije ahaaa gusa ntabihakana cyangwa ngo mbyemezo cyereka nzimenyekereka nzimenyekere izo ntabwo nazikina eeee urazizi we bure

akorera muri sheke akorera kacyiru hepfo ya polisi akorera kuri sitidiyo ya isimu pipicara mandine mandine yari umunyamakuru mandire ndamuzi igize imana yari umunyamakuru bari ku ndende noneho hari imfomeshoni uba ufite baravuga pita se ubu hari ati yahageze bora kandi ni umunyamakuru nyine mwomba kuba mfite amakuru urumva amandine si bose nabamvuze byinshi amandine afite impamvu nyinshi zo kubazwa yego amandine yari umwe mu bantu bakora muri manajimenti ya bose papa kwa remuko buriya yamanaje ngo igisupu na ba kararise karasira naba nde na bantu urumva rero ko kuba naba muzi ni ibintu byoroshye cyane akora na mekapu urabona ko akora mekapu neza ahubwo niba munyakazi bavuze murakoze cyane ya mandina ni umuhanga ariko hari ikindi kintu bambwiye ngo habaho na mekapu y'umubiri wose ku buryo umuntu bashobora kumusiga kuva ku birenge kuzamuka kugera mu maso birashoboka ntabwo nyizi isi ndayikora ariko ubwo birashoboka niba nterekeza ko byaba bishoboka ko cyane cyane muri sinema hari igihe bayikenera bakaba bayikora kuko bashobora guhindura umuntu wo mu cyaro bakagusiga nyine nk'umuntu wo mu giturage ugasanaho niba wari inzobe bakabigira igikara niba wari igikara bagushaka nk'inzobe nyine bashobora gukora ikintu cyose bashaka nicyo umuntu wa mekapu nyine ashobora gukora amande ntewe nabyo arabikora akagushyiraho ibisebe nyine bashobora gukora ibintu byinshi bitandukanye cyane cyane muri sinema nyine ubu mujya kuri seti niba abantu ba mekapu mubizi ko bagomba kuba bahari ntiyagupa kuba hari ni nk'iyo mekapu umuntu yagukoreye muri sinema kavuga ati uyu muntu aranyemesha ni iy'ibisebe n'ubundi abandi niyankoreye n'akomeretse cyane igihe duhererekana rero badede duhererekana hari umwana wazanye bite bye bigeze umuhanzi na none aramubajije ejo honora aramubajije ni wa mwana wamurira ingendo z'ibiti byagize inzobe arahari ariko nyine amaze iminsi ari ku masomo nyine arimo kwiga niyo mpamvu atarimo kuboneka ariko mu minsi igiye kuza agiye kuboneka kubera ko nyine aracyari ku ishuri ageze mu mwaka ngahe agiye mu mwaka ni segonderi ni ukuvuga ko nawe yakoze ikizamini mu wa gatatu ucyumara kubona amata yumvise wari na rishimye ushobora no kurira reka kurira ntabwo bisobanura ikintu kibi gusa ushobora no kurira wishimye ushobora kurira ubabaye ntabwo kurira bisobanura bifite igisobanuro kimwe regeze angahe aya ni ibanga ibyo byaba ari uku ni ibanga reka reka kuri kamera nk'imyaka y'abakobwa

ahabwira urakora iki madede mukoze isoni imyaka se ufite imyaka nka sa ufite imyaka nka sa wize umuze koko uneje brenda cyangwa uri muri jenzi nawe madede hirya inyuma ya jenzi haba iki ikizakurikira jenzi woweho ubwo n'ubu bisharo uwo kitubwira niba ari ekisitara odu bizaba se ari alpha ya alpha bizaba uri muri alpha aba nyuma ya genzi usaba wuzuza cumi n'umunani ahaha cumi n'umunani wari wayuzuza cyiyo nitwavu ikintu kimwe cyarapfuye cyangwa kigenda amanuka gutyo ndashaje imyaka ni nk'inkorora ntago wayihisha ntago wayihisha ndabona hano harimo kubibona ubu urabona umurusha nk'ingahebre nshinge ari nka tuwenti fayive nshya ndabona umwongereho nk'ibiri ndayongere ndayigabanyije urayongere ndabuze ko afite nka sa mwafite imyaka nka sima mwafite imyaka imyaka ivuze mwawe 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 imyaka uko yaba ingana kose yaba mike cyangwa myinshi ni igisobanuro nyine cy'uko ungana n'ibyo umaze guhura nabyo n'ibyo wabonye ushobora kuba ufite imyaka mike ushobora kuba ufite myinshi ariko nyine ni igisobanuro cy'uko wavutse uriho n'ibyo wahuye nabyo uri mu bakobwa bakoraga construction bagiye no muri sinema bigezeho ubundi first of all ibintu ukora bya construction ahantu bigeze n'ubundi turacyabikora ikintu serivisi ntanga ni ukubumbira abantu amaburoxima amapave borudire ibintu bijyanye nyine n'ubwubatsi hanyuma ikindi se ni igiki n'ubundi turacyabikora ukeneye ko tukubumbira ushobora kuza kuzigura aho ziri cyangwa se tukazana imashini ku kibanza cyawe tukahabumbira nk'uko ubishaka ubwo hagati ahubwo ikibazo leta kiba sinema yagufashije iki nk'umuntu nyine ukora ibyo bintu by'ubwubatsi ubumbira abantu amatafari nibiki byagufashije iki cyangwa se byongereye iki muri ako kazi kawe sinema yamfashije kumenyekanisha ibikorwa byanjye nyine mu buryo bworoshye kuko buri muntu wese ugiye gukora bizinesi akenera nyine akenshi abantu bamufasha kwamamaza bamufasha kumenyekanisha ibintu byose akora ngewe rero byaramfashije kuko mbere kubyiyamamariza biranyorohera ikindi bafite inshuti nyinshi cyane dukorana bafite amazina bafite platifomu zikora neza nabo bakamfasha kumenyekanisha ibyo bikorwa byanjye bigatuma ndushaho kubona abakiriya benshi kubera ko kubera sinema yuwe bizinesi y'amaborogisi mani iki ni iki noneho ni byo yitwa guteri kiriini sorusheni gorope

urazubakisha etaje ntayange mfite ariko iz'abandi ndazubaka ndabumba bakubaka ni ukuvuga ngo umuntu ashobora no kugwa akazi umufashe kubaka yego hari abo tuba dukorana hari abenjenyeri batandukanye dukorana bashaka gukora ibintu byiza bakagushushanyiriza bakagura poro byose inzu ikarinda irangira noneho uriya muntu ubavugaga warayimwubakishije hari umuntu wavuze ngo madederi nshyamba yaramubonye ngo aravuga ngo uyu mukobwa hari umusaza ukina filime yarebye umukobwa sinzi niba ako gaseri wari akabonye aramubona aravuga ati atiri reya shyamba ndaregurisha tu ntibyaze bikunze ngo bumurika nawe yaramurebye aravuga atiri etaje ndayishyiraho tu atubwiza gusagurye ni nashaka yijyane madederi ngo arahitsinde ntabwo nzi ibintu uri kuvuga ni atakaye ni atakaye ngo hari umuntu wo gukunza ngo etage ko yaba ari igitangaza yaba ari umuntu mwiza cyane ni wa uri kwiyumvira hano ntange ubwo nuko ndi kubyumva ni ukuri murabyumva nta muntu wiyumviza ngo etage yayumawe mushiki we nka mama we nk'umuntu akunda nkumufana wowe ya urukundo rurerentime rw'imbere rw'umukunzi umugabo n'umugore ahahita ayihereza ubwo kereka niba wenda ari ibintu nyine ya Rose atuma umukunzi wa madedeye ariko nuko amahirwe bagira ntayo mfite nshya nawe nayo mpuha amadeye nawe kuko mubona uko niba atariwe yayi wa mugani wa burennda ntayiguha nanjye cyereka yarayirose cyangwa wenda nkuwabivuze nawe yarabirose ariko ku ruhande rwa nyine ntabwo mbizi ni cye kintu gihenze umugabo amaze kuguha ntacyo ntacyo gihenze umugabo amaze kumpa uwa uwo ari we wese uwo ari we wese ntacyo

waje kugira he kugira ngo bababe aegisi ntabwo rwagiye ntabwo umuntu wese w'umu egisi wawe biba bivuze ko aba kwanza cyangwa nta rukundo biba byahenze gute hari ibintu nyine mutabasha kumvikanaho cyangwa guhuriza amade kandi urukundo ngo rwarukwihanganira byose ubu rwawe ntabwo rwa byihanganira duhere kuri ubu twe kuvugurwa abantu ushaka gusanga atari ngewe cyangwa rega abantu babiri ngewe ushobora kubyihanganira wenda uwo turi kumwe ntabyihanganire ariko urwawe rwa byihanganira byose byose bityo wababajije ngo umugabo kandi wenda shakora ati gusa urumva ko aribo bamwanze nibo bakwanze ubu na rileshonshipu urimo bande banyanze abasore abo ba ekisi abe yaba nta muntu wanyanze warabanze bose nta muntu nanze byagenze biteze kujya mu ma inzu nibo bananiwe kwihangana kuko we yakwihangana nta nantu kwihangana byagenze guteze biraha aho nyine ni gahunda ya gira ibihumbi birirwa akamakuru arahenze amakuru arahenze muri iki gihe kuyatanga uziko ubutumye umuntu hano afentinga kubera kubura amakuru byagufasha ubu byakumarira ukayakora ukabona nito hasi se wazizi kinguma ze dehere ngo ayanze kuvuga ibyo rukundo n'umvambuzi amakuru nadehanze kudu mwakimara kukwima amakuru se byagenze gute urahitse muri uyu mwobwa ubu bisa warira na ejo nturi kandahira akongako kari agaciyemurata gusa abantu babyumve madedeli nta mugabo afite kubera ko ntabwo dushobora guhura gutya ngo tugende wenda tudakuriyarinze n'izo rumazi ntabwo aba ari fureshi murabyumva madedeli nta mugabo afite nta n'uwo yigeze ese pita egisibisoni egisipayedi egisibisoni mu rukundo nyine ubwo biba byararangiye aba ari egisipayedi gutuma umukundo wawe wa expired agataha ngende ashaka kwibariza kereni kereni ya dusenge ashaka kwibariza lataw umusore umukobwa mwiza nkawe umukobwa umaze kwigeza kuri byinshi ni nk'izihe gusa ntabwo indangagaciro wabona ku musore ukavuga utuye ngo yambere umugabo cyangwa se twanarushinga twajya mu mago eeeeh akora icyo kibazo ni keza burayi ndakubarije icyo kibazo ikintu cya mbere na mbere ni ukuba nyine muhuza n'uwo muntu wa nyine hari ukuntu umuntu umuhura ukumva murahuza ukumva uramwishimiye kandi nawe ukabona na nyine ukumva umutima wawe ntapfunwe ufite ukumva nyine kuba mwaba muri kumwe nyine nta kibazo biguteye icya kabiri ni ukuba nyine ari umuntu wiyubaha niyo yaba yubahuka abandi kuba wiyubaha bijyana no kubaha n'abandi kuko ntabwo wakwiyubaha utubashya abandi kuba wiyubaha ukunda gusenga nzi umusore ubyujuje wenda icyo ntazi ni ukuba uri ku isoko aha hanyuma ikindi ni jemut ni wiyubaha hari ipfunwe uteye isura ye uburyo uyu ntugari n'isura nyine aba yari mubi nta kibazo wamwemera ahise yumva yarire nta muntu mubi wubaho biterwa n'umureba umuntu aba mubi mbere y'umureba ubwo ububi binanye ndi kuvuga ku ijisho ryawe nyine ubwo urumva niba numvise twahuje nakwishimiye niyo waba urimo ubwo naba ntabibonye byabonwa n'undi ariko ku ruhande rwanye ntabwo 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 utuntu dukunda gutuma uhuza n'umuntu ni uduke utuntu dukunda gutuma uhuza n'umuntu ntabwo wenda nkunda abantu bacecetse nkunda abantu bari shapu wenda nkunda abantu bazi kuganira utu tuntu nyine dukunze gutuma uhuza n'abantu hari ukuntu uhura n'umuntu ukumva umwimvishe cyo ni icya mbere ikindi ntabwo undi muntu ugira amagambo menshi ntabwo we ni ugushyira muri silenti ariko dijimu nta magambo agiye kugezaho mbavu nk'ana mu kiganiro buri bukizi ko nakubwiye ko hari umukobwa bababazi ngo uyu musore umwana tubona umukene uba ukeneye se na bwo arabuvuga umusore utagira amagambo uvuga amagambo hari umuntu uvuga nyine ukumva ko byibuze ukuntu ari kuvuga ibinari kuvuga biri ku murongo ni ibintu nyine bigize hari n'umuntu uvuga ukumva yarengereye rero urengera abanyamakuru ko turengera mbega abanyamakuru ukuntu turengere Chama azaji rumia makuru tere tama dede rudi gushi. <laughs> Urago. Aya makuru kwa Oya na kumbaza. <laughs> umu nukuba zaka kumbaza ni wao china wambai ngofero. Oya bi ana ije na Umuntu utangira no kukubaza buri ama research ahise hawe buri abakobwa ntiwanga umuntu ukubaza ibintu byo byarangiye bya past byaterwa no buryo abikubajijemo ntabikubajije neza n'urubo ntari bimeze ahangaha nyine buri mu kazi n'akazi wenda biziko uri sima usiga reka ngabanya ibibazo wasanga ndimo kwerekana uko dj muhateye wasanga ari wenda imworere muri umunara wanjye nta kundi bimurwanira ishyaka wagiye kutubwira iyindi mpamvu ikindi kintu cyatuma umusore agukurura cyangwa se wamwemerera akaba umukunzi wawe wari utarasoza ariko mpamvu njyewe niba nti ibyo bya mbere navuze ikindi yibaha ari umukozi nyine uyu muntu ukunda gukora nakora urukundo neza akabasha ari umukozi mu rukundo akora agira urukundo mu kazi cyangwa se akazi mu rukundo numba arasobanukiwe agira urukundo mu kazi

ariko ako kazi akora abantu yari aba amaze muri karitsiye n’isazi zigenda arayiroga aragakunda koko ari veri pashoneti muri ako kazi ubu nawe nta kibazo apfa kuba akunda akazi akunda akazi

ziriya inyungu ziri mu njyewe ngira amagambo menshi buri umuntu iyi nzu zirimo akurikiza cyakoze dijimu se biratuma udakora ikiganiro ngo nuko bakunze umuntu utavuga wakwivugiye yego urate abasaza ariwe nta basaza bawugira baravuga baratangiye kubyina ikibazo ari umusore ufite amafaranga menshi ntumbeshye ntuwesheke kuzana amadezerubu ntabeshya ntabwo nyine yambeshya ni kuvuga nyine kuba kugira ngo si byo rata umusore ufite amafaranga menshi ariko wenda udafite icyo ako kantu ko kwiyubaha nyine hari ukuntu wajya bavuga ngo abakire bivuye disipurine bagira ibikene bye wenda nta disipurine afite noneho umusore wawundi w'umukene koko uba n'igihe ugiye kuvuga urumva umukene wiyubaha ufite disipurine ariko ni umukene wumva umukene pe mbezi udebe wa nyuma nyuma rero ntabwo uri umukire ubu ikibazo ni ikihe ubu ikibazo ni iki ngiki watora andi hagati muri abo babiri umukiriya wagenda ukamugisha disipurine cyangwa umukiriya wagenda ukamushakira amafaranga ikintu cya mbere gihari ntago ntago nakunda umuntu wenda ngende kuvuga ngo ndi kureba icyo afite kwakongiye kurenga umuntu ngo afite amafaranga cyangwa se nk'undi ntayafite ntago nyirizina kumenya neza ikibazo cya cy'ukuntu kimeze uwo musore ndikuvuga w'umukire baguhaye guhitamo ariko ikintu kimwe abura ni ukwiyubaha akaba wenda yanagerageza ariko ukabona mbere ikoranabuhanga kwiyubahasibyeho ariko umusore wundi wo ku ruhande wa musore wakubiswe wibwa mu mihanda ubona ashaka akazi akakabura ubona ibintu byose nyine byaranze ariko afite ako kadesipurine ni byose abyujuje hari umukozi bya bindi byose abyujuje nakwifatira wa mukene wanjye reba dasitawe tugufashe se kandi kubera ibintu biraza kandi ibintu biranagenda uyu munsi ugomba kubana n'umuntu nyine we wumva umutima we wishimiye nyine ukumva ko unyuzwe nawe ukumva ko nta kibazo uri kumva uyu munsi ushobora gukundi uwo muntu ufite amafaranga ntawe umenye ukuntu bigenda mu gitondo hashobora kubyuka ibyo bintu wabiteje cyamunara cyangwa se hari n'ikindi kibazo cyabaye cyangwa se kubera cya kintu wagiye ukurikira ugasanga kwihangana birakunaniye ariko wa muntu iyo umukunda uko ameze aramutse se avuga amagambo afite amagambo menshi uwo musore w'umukene avuga amagambo menshi nakugira ngo biterwa n'amagambo avuga hari umuntu yayandiye biterwa n'amagambo avuga hari ku buryo nyine umuntu avugamo ariko ukabona ko ibintu ari kuvuga birimo ubwenge hari n'umuntu uvuga amagambo menshi atarimo akenge nabo kumva nyine ari aho ngaho niba umuntu wivuga wiyemera nyine utavuga ikintu kimwe cyubaka abantu hari n'undi uvuga wenda akaba yavuga n'ayo magambo ariko byibuze ukavuga uti ''aha uyu muntu kuganira nawe nyine biraryoshye'' akaba ari ikintu wamwungukiraho nyine hakaba ari igitekerezo wamukuraho rero ntabwo kuvuga amagambo menshi nabyise ikosa ahubwo biterwa n'ibyo uvuga yego amagambo wavuze ubwo se aya magambo wavuze udakunda uwo mukenera aramutse ayafite icyo kintu cyatuma umureka ariko afite ya disikirine byatuma amureka niba biri mu bintu niba biri mu ubwo icyo kintu cyaba cyaje wenda muri reka tureke kuvuga ngo amagambo menshi twahuye tugahuza tugahuza ushobora gusanga ayo magambo menshi uri kuvuga atubaka nyine atubaka nyine ubwo kuko biri mu bintu wenda nshingiraho cyangwa se wenda bingora bita ntabasha nyine kwihanganira ntabwo ntawe namwishimiye ntabwo rero twajyamo mu byo kubaka kandi ntamwishimiye ariko kubaka nibyoroshye we na n'icyoroshye gihari kubaka ntabwo byoroshye ntago ari ukubaka gusa no kwicara hano kuri ino kamera ntabwo ibintu byose birakomeye haa we nagenda irebere inyuma ariko nkawe wabyinjiyemo nicyo wabwira abantu bagiye kurwubaka babanza kujya bitaho nijimye mu kubaka kubaka iki urugo urabizi neza ko narwubatse si ntarwubatse ntarwubatse

urugo urugourugo wigipangumuri ibyo byose bubatse iki wariye twavugagakubakira n'abantueder yarakaniye koko na boroke dufite igisigo cya madederi na rumaga kirimo na papa sava na craptor Kibonke y'imyoza numva twagishyira mu buroko nugifite tukakireba nta kantu ejobundi twakubonyeho tutari dusanzwe tukumenyereho gukora mu bisigo ngira ngo niba atari icya mbere ugiyemo ashobora kuba aricyo kimenyekanye eee nicyo kimenyekanye ariko ntabwo ari icya mbere aha baraza kutubwira n'ibindi yagiyemo n'iyo mpamvu ye ngo tubaze tukirebe niba ujye kure ya televiziyo zanyu turagaruka mu kanya gatoya mu gihe dj akirimo kugishakisha rero aandagira ngo twamamazeho gatoya si byo twamamazeho gatoya ndashaka kurangira abantu urabona ko amanota y'abanyeshuri yasohotse hari abatsinze hari abatsinzwe hari abageze gute ariko ibyo ari byo byose ufite ahantu ushaka ko umwana wawe yerekera. sibyo hari ikigo rero cyitwa kigali excellent Tourism and hosipitariti akademi keta icyo kigo giherereye hariya kimironko inyuma ya beka cyitwa kigali excellent Tourism and hosipitariti akademi inyuma ya beka kimironko urumva munsi y'urusengero ubusesengere rwa fosikwe biterwa n'aho uturutse kuba hari igihe waba uvuye kuri fosikwe hari igihe waba uvuye kuri fosikwe ni ikigo cyiza cyane kubera ko bigisha amahoteli n'ubukerarugendo mu mwaka wa kane wa gatanu wa gatandatu abantu biga ubutetsi na serivisi mu mahoteli nabo barabibigisha by'igihe gitoya babishaka kubimenya n'umvishije ngo ubigisha neza cyane ubu ugashaka akarimo k'amaboko ukavuga uti yewe ibyo ubudinje n'ubunyamakuru byanze ngiye guhinduraho ubwonye nseriva cyangwa ngiye nitekera hari umuhungu wari umunyamakuru ku nyarwanda ubu yabaye umutetsi ubu abatetsi banateka neza hari n'undi muhungu wari urimbaga muri abandi boyizi ubu yabaye umushefu yabaye umutetsi na muri abandi boyizi muheruka ateka muri hoteli ukapi irakora imisogisi rwose ariyo uvuze ko kapi n'umubano n'ibindi bintu oka pe ukapi uri abandi boyizi abandi boyizi irimo safe abandi boyizi ni imwe mu rwanda nta nyinshi dore rwose yatsige yitekera ateka muri ino zose gusa muri video cyangwa ni ko kazi akora kuri nimba byaranze yarabiretse dose ko byakuyoboye asigaye ari umutetsi ubwo rero nawe guhindura rwose guhindura ntabwo ari ibintu byaba birenze abantu rero bashaka kujya kwigamo nababwira ko batangiye kwandika mwagira vuba mukajyayo akandi karusho ushobora kubona umukopi nawe yikundira ikawa cyangwa nawe ushaka kujya muri ako kazi ko kujya ukora amakawa aba izo tiriningi nazo barazitanga twavuga uti ndashaka kujya nkari nk'umugore ushaka rwose ukabona ntacyo nakimwe azi wambwira uti ngo raraga ka wapi ntekera agakeke wapi ntekera akagati wapi iyi nyokereza ibintu bya bakingi na pesitiri barabyigisha nabyo amezi atandatu gusa ugafata neza umugabo wawe cyangwa ukabigira umwuga erega wanakora n'iyo business ya buranjelimani wiyizi neza uyandasitandinga udapapira si ngombwa ngo kompitinge ubuya bizinesi nziza buriya ziba zirimo kompiyutisheni weya ahubwo wakemura ikibazo business nziza nije gukemura ikibazo kiri ahantu ni ngo nushinga business ntakije gukemura urahombye karabaye bya bindi ubona umuntu afite amatanafantabikonje awo katereka nde kandi mm. bari basanzwe bahagijecuneurumva ushobora kuba ukemura iazuga ati barabahenda ikangiye nge iyo bisa ariko ifite ibiciro byo business dafite ikibazo za gukemura nawe ibihombo bihene ntukankubwire pito nukuri ugitwigisha ibintu byinshi nkubumvise mbenya ko bizinesi idafite ikije gukemura amata ari bizinesi aba ari ibihombo rwose ngo wabonye isibo ifite televiziyo igenda neza nawe urayishinze uje gukemura iki isibo ni ibikidakora neza ni ibikiyica cyangwa n'ibikibura nk'uyu mwana yakugira inama yazanye ibintu byo kubakira abantu kubera ko hari ikibazo yabonaga ikibazo yabonaga akavuga ati hari abantu ariyo ngiyo kure batabasha kuza mu rwanda ngo biyubakishirize cyangwa se batabona ayo matafari meza aho yatereka nze nkemura ikibazo ni nayo mpamvu njyiye nta bizinesi ngira nashatse ikibazo ndagiye nashatse ikibazo ndagiye aho umuntu nawe bakingi na pasitiri barabikora bahatangiza tereiningi mu gihe cy'amezi atandatu reba wese ubyegereza umutima kandi noneho sana sana iyi serivisi bayiha ku buntu abantu basanzwe bigamo muri segonderi urabona hari abantu biga umukeriya urugero n'igihe cy'umwaka wa kane wa gatanu wa gatandatu akaza serivisi bakaguha ku buntu ka bakingi na pesitiri nka bonasi urumva noneho abantu biga mu bukerarugendo nabo babaha indi bonasi yo kubigisha amategeko y'umuhanda ku buryo uvamo ufite porovizwari uhita ujya gushaka definitivu kumva bigisha neza burabwo ko ariko irumu zabo ni zimwe zemewe na rwanda tiveti bodi ubu rero nakubwiye ntigire areba muri kigali egiserensi turuzi mani hosipitariti akademi wige neza abana babo baba bakora ama baba bafitanye amasezerano n'amahoteri akomeye mu gihugu n'ibigo binini by’ubukerarugendo ibaze nko hariya ukora wenda nka stage muri pakingi cyangwa se amadede bakuba bareba igwe kabisi barahiguhaye nono ya myanzuro y'inama hagati ya nyasosiyete hari igice cya kabiri ya heye imyanzuro y'inama mpadezerari mu gisigo twe twageze mu buzima bwa nyama ntago ibintu muri kuvuga ziba ndangururamajwi ni gute bajya gutumira abantu mu rubanza bagatumiramo n'izi ndungurantoki cyangwa kora hari akantu hari umuntu ubwishyu n'uwo uri pasono babwiye papa saba nta nta tuntu washyizemo wowe biranditse byose zibiranditse buri kantu kose kavuzwemo hariya twarasomaga nyine biranditse e byose biranditse ngeruka vuge twumve iwa rwifite mu mutwe ngeruka vuge twumve shaka ko zurarenga biranditse byose ntago ari ukwakiti niko kumukatira eeee niko kumukatira kabisa urarenze ngo ese ubundi ugira ngo ni mugabo ntibutse ukuntu avuga ngo ubwo wakoraho igishura ijwi iryigenzi wakorosoraho igishura wasangajwe iryigenzi wasangajwe iryigenzi ni ukumva umuntu ukagira ngo niwe nk'iyi ni gute ngo umugabo udasya ngo binoge umusaraba kuguheke nyirangumire mwumva gake gake ngo bakubwira ngo abakobwa bubatse batabishaka kubera ko babonye ntacyo bibwira ukavuga ngo iki ukavuga ngo icyo akubwira papa sabe igahinda abatari abakobwa hanze bubatse nta gahunda nyuma yo kubona ko ntacyo wibwira amarira y'izo ngo uzayabazwe cyakubwira abagabo bateye agahinda nk'aho bakajya gushaka bo batakunze nyuma yo kubona ko nta gahunda ufite amarira y'izo nguzi ntore se ari iki gisigo ari na ya myanzuro ya gatanye cyasohotse mbere ni iki myanzuro ya gatanye yawe yewe hari imyanzuro ya gatanye ntabwo wayibonye niba ari inama nyiga gatanya rubanza niba ari

amasezerano n'ubwumvikane ku butane hagati ya dusenge kare ufite indangamuntu ni mwene udahushaho ubu ntago ari wowe muri tiranwa muri tiranwa ntabwo ari no kuri tiranwa ntabwo mbizi ibyo ngibyo nk'abantu bagira ibihuha aya masezerano ni akantu noneho ese uwo muntu wanandukanyije n'umuntu ataranshingiye ninda neza aka kanya baranandukanyije batanandukanyeye ariko mwagiye muduha amaboko koko ahubwo ubu ni ukuze agira abantu bagenda agasanga bakoze uko batabizi ahubwo niba bameze ko ishyiga nkawe urubuga ngo bazabyishyura mwibaze ko ari singomani anashaka n'umugabo yosingiro singiro shange sinzi ibyo ndemo byange birashekeje biravanga ariko yatuma wenda nitahura nkisobanukirwa nicyo buriya abagore b'abanyabwenge babera kuva kare kuva kare umuntu nkange uzicana ntibinoge waza ukavuga ngo ugiye kumwikenyera watsaba gute rata hari ibindi bisigo wakoze hari ibisigo bibiri nakoze hari cyo kwibohora ku byanjye ku giti cyanjye mbere ahagana he kuri yotube cano yanjye yitwa kereniya kereni intatainment kereni intatainment sinzi impamvu kama katugiyemo kamo adideli katurimo ariko turi mu rugamba rwo kukabakuramo cleaning entertainment n'ese iki gisigo abantu wabonye baracyakiriye gute na impakiti cyakugezeho kubera ko ngiyo nahise mbona uri nk'umugore bana udakinishwa abantu bacyakiriye neza nkuko ni igisigo ntekereza ko biri mu bisigo bya rumaga byarebwe neza byagize na comment nziza nyinshi cyarebwe n'abantu benshi mu gihe gitoya cyari kirimo abantu benshi abasizi nyine batandukanye kandi babahanga bafite amazina akomeye ni igisigo nyine cya abantu bacyakiriye neza nta ngewe ku ruhande rwanjye kuko nsanzwe ndi umukinnyi wa filime nsanzwe nkora n'ubundi bintu bitandukanye muri muri iyi indasitiri nta kintu na kimwe kigeze kimungabanyaho kuko n'umugabanjye n'akazi kange ntacyo kikwiye ngewe ntukore sabusikurayibe kuri iyo cano kereni intatainmenti eko uheruka kwa parodinga kera igice cya kabiri cy'ubukwe bwa shansena na iri haciye igihe byagenze guteze nari maze iminsi nyine hari ibintu mugiho cyane bituma ntabasha gukomeza icyo kiganiro nandi gukoraho cy'ubukwe ewa gukora ukora wedingisho ndabona ufite n'umuvuduko witwa intashyo Ego iyo ngiyo ntihanakubwiraga ubu wese ubukwe bwawe niryo ariko mbono ushyiraho ubw'abandi ntago mbese nta muntu urimo urakubwira neza ntibijyanye n'ubukwe ubukwe ni ikintu kiba iyo igihe cyageze imana yabishimye yabishyizeho yabishyize kuri gahunda nyine birabwo ntabwo hari ukuntu ubona umuyaga uriho guhuka avuguta ibyanze kunzi iyi nyanza iraza kuzamo umuhengeri aya ni igihe uhuha ukarangirira bikarangirira mu guhuha gusa umwihengere ugategereza ugafata ubusa ntabwo ibihuha byose bizana imihengere n’imihengeri iteza akavuyo mu mazi wabo imihengere iruhamisha amata guseye n'indaje ya kilene rero ujye uteganya gukora filime nawe ku giti cyawe ego ndabiteganya vuba ubu ngubu nk'umudirekita uza urumva ufite nk'iyi hejuru yanditse ibintu byose agapfundikiye gatera amatsiko ni ibintu by'urukundo cyangwa se ni ibintu byawe ni urukundo ibintu nk'ibyo ni nkizi sikiripiti zoroha cyane gukina muri filime biterwa n'umukinnyi buri mukinnyi wese agira ikimworohera hari uworoherewa no gukina nyine biterwa n'umukinnyi ariko ku ruhande rwange sinavanga ngo niye yoroha kuko iyo bampaye yose ngewe mba numva nta nyine ndayikora nkumva birakunze ni fureshi cyane kereni ya rero ni umuntu wa danje uri kumva ntabwo twakorana ikiganiro ngo tuyisoze byasaba gukora ama epizode ku ma epizode byamara nk'umunsi wose ni iki kintu gishobora kuba cya sinema ntacyo kuri ubu kereka mfuye cyangwa se hari ikindi kibazo runaka cyabaye gituma nyine wenda ntabasha kuba nakomeza ako kazi ariko nyine cyumvikana kabisa cya kindi umuntu wese areba akavuga ngo koko sinema ni ndayikunda ntago ari ukubikora gusa nko kuvuga ngo ni ubu gushaka amafaranga ni iki ni uko nyine ndanabikunda fureshi sana tumushimire cyane rero kilennya dusenge ku kiganiro cyiza twagiranye turamwifuriza gukomeza gutera imbere mu kazi ke mwumva ko ibyo bihuha byose mwamwumvagaho reba ari ibihuha koko ni ibihuha koko ubu ngubu mbese mwumvise na kora iteri aza umusore ashaka n'ubu koko wabutegereje nkange ubu rero ujye kuri channel noye dukore sbsribe tubanze tujye tureba abandi mu giheubwe butaraza nabwo buzaza hanga siwumva ko ari vubani hmm? hey, uusena iyo ibintu birakunda no biakundamukomeze hmm. hmm. <laughs> musenga ni naha dusrese karirimbo na kai muri muriiyi siko aha nta kibazo amakosa menshi kugira kuri ariko niko twakwinjirijeho niko twakwinjirijeho ubwo bakagusubira izo emutiyeni cyane kandi wasengeye n'umugabo uririmba goswa wasengeye umugabo umeze gutya nta mugabo nasengeye mu bintu asengera nta mugabo basengera wabyumvise kandi azasubizwa urabo dukiniremo ni na sirikirenti wakoze cyane turashyafite n'abandi batumirwa rero namwe mugume hafi ya tivi yanyu isibo tivi do icu isilayifu reka tuze dukomeze mu kanya gatoya dijemu na efuteni ibanga na yesu